Ejo tariki ya mbere Ukwakira uyu mwaka w'2023 RIB yafunze Pastor Harerimana Joseph uzwi ku izina rya Yongwe. Akurikiranyweho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bizwi nka escroquerie mu rurimi rw'Igifaransa. Afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kimihurura mu gihe dosiye ye iri gutunganywa ngo yoherezwe mu bushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'itegeko. Igihano giteganyijwe kuri iki cyaha kigaragara mu ngingo y'ijana na mirongo irindwi na kane y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Iyi ngingo ikaba ivuga ko umuntu wese wihesha umutungo w'undi imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya yiyitirira izina ritari ryo cyangwa umurimo adafitiye ububasha cyangwa akizeza icyiza cyangwa agatinyisha ko hari ikibi kizaba abakoze icyaha. Aramutse rero abihamijwe n'urukiko iki cyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, yahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itatu, ndetse akiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni eshatu atarengeje na miliyoni eshanu. Ubutumwa RIB itanga, RIB iratangariza abantu ko bagomba kumenya ibyo amategeko ateganya mu kazi kabo ka buri munsi bakora. Kubahiriza amategeko ni bwo buryo bwiza burinda buri muntu wese gukora ibyo akora atekanye atagirana ibibazo n'amategeko. Murakoze. Ibihe byiza nanone kuri wowe ukurikiye Rwanda Today aho uherereye hose, yaba hano mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Uyu munsi rero urumva ko nkuzaniye inkuru ya Yongwe itabwa muri yombi rye rikaba rikomeje gutigisa ibinyamakuru ndetse n'imbuga nkoranyambaga muri aya masaha. Utangiye wumva ijwi rya Murangira B. Thierry, umuvugizi wa RIB urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, akaba rero yarimo yemeza ibyitabwa bwa muri yombi ry'uyu Apotre Yongwe. Uti biteye bite rero, urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwavuze ari rwo RIB rwataye muri yombi umuvugabutumwa Pasteur Harerimana Joseph uzwi ku izina rya Apotre Yongwe. Uru rwego rwagaragaje ko uyu mugabo yatawe muri yombi ku cyumweru tariki ya mbere Ukwakira 2023, akaba afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kimihurura mu gihe dosiye ye iri gutunganywa ngo yoherezwe mu bushinjacyaha. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira B. Thierry yemereye itangazamakuru ko uyu muvugabutumwa yatawe muri yombi akurikiranyweho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Nicyo cyaha rero uyu mugabo ari gukurikiranwaho cyangwa se cyatumye atabwa muri yombi, akaba aricyo inzego zibishinzwe zikiri gukurikirana. Gusa ubu ikiriho ni uko ari muri sitasiyo ya RIB ku Kimihurura. Hanyuma rero icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya giteganywa n'ingingo y'ijana na mirongo irindwi na kane y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Itegeko riteganya ko umuntu wese wihesha umutungo w'undi imari ye cyangwa se igice cyayo mu buryo bw'uburiganya yitiriye izina ritari ryo cyangwa se umurimo adafitiye ububasha cyangwa se akizeza icyiza cyangwa agatinyisha ko hari ikibi kizaba abakoze icyaha. Muri kubyumva ariko iryo tegeko uko rivuga abenshi ndabizi ntago benshi tuba tuzi amategeko ngo tumenye ngo buri kintu cyose dukora giteganywa n'itegeko iri n'iri, gihanwa n'itegeko iri n'iri, ibihano bimeze gutya na gutya. Ariko iki cyo ndatekereza ko nacyo benshi batari bazi iby'iri tegeko riteganya ko ngo umuntu wese wihesha umutungo w'undi imari ye cyangwa se igice cyayo cyo cy'iyo mari nyine mu buryo bw'uburiganya yiyitiriye izina ritari ryo cyangwa se umurimo adafitiye ububasha cyangwa se akizeza icyiza cyangwa se agatinyisha ko hari ikibi kizaba, ubwo ni ugutera ubwoba nyine, uwo muntu aba akoze icyaha. Hanyuma rero iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itatu n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni eshatu ariko atarenze miliyoni eshanu. Ubwo rero mu gihe cyose iki cyaha cyaba gihamye uyu uwiyita umukozi w'Imana
niba ari umukozi w'Imana simbizi, niba atari nawe nabyo simbizi, ariko icyo tuzi cyo nuko yiyita apotre, intumwa y'Imana nyine. Ubwo rero aramutse yahamijwe n'urukiko ibyaha cyangwa se icyaha ari gukekwaho, ashobora guhanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kandi kitarenze imyaka itatu, agatanga n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni eshatu ariko atarenze miliyoni eshanu. Dr. Murangira Beats yari yibukije abaturarwanda bose ko bagomba kumenya ibyo amategeko ateganya mu mirimo yabo ya buri munsi. Niba uri umufundi ukamenya icyo amategeko avuga kuri iyo mirimo y'ubufundi, niba uri umunyamakuru nkanjye n'urugero, ukwiye kumenya nyine icyo amategeko ateganya ku mwuga w'itangazamakuru, ibyo ugomba kuvuga, igihe ugomba kubivugira, ibyo utagomba kuvuga, ibintu nk'ibyo nyine, amategeko yose agenga itangazamakuru, uretse yo wize mu ishuri cyangwa se ayagenga umwuga, ugomba kumenya n'amategeko agenga y'igihugu cyangwa se agenga buri muturarwanda, icyo avuga kuri uwo mwuga wawe ukora cyangwa se ibyo yemera n'ibyo atemera muri uwo mwuga. Niko bikwiye kugenda, buri wese aba akwiye kumenya mu mwuga we icyo amategeko awuvugaho. Murangira ati abantu bagomba kumenya ibyo amategeko ateganya ku kazi kabo ka buri munsi. Kubahiriza amategeko nibwo buryo bwiza burinda buri muntu wese gukora ibyo akora atekanye. Nubwo ngubwo butumwa rero Murangira Bitsiri yatangarije yageneye abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda muri rusange. Ubwo rero turakomeza tubakurikiranire iby'iri tabwa muri yombi rya Yongwe, tumenye ngo bimeze bite, ese ararekurwa, ese arafungwa, ese biragenda gute, niki mu by'ukuri amategeko ateganya, niki mu by'ukuri nirihe tegeko yangije cyangwa se nibihe byaha bimukurikiranweho. Ibyo ngibyo nibyo narimaze kukubwira. Reka rero nkwibutse ko Yongwe ni umuvugabutumwa wagiye agaragara ku mbuga nkoranyambaga cyane zitandukanye, mu biganiro bitandukanye ku ma YouTube channel, avuga ko ari umukozi w'Imana, ndetse yagiye avuga ibintu byinshi byagiye bikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga. Ngira ngo wenda mwabonye kamwe avuga ati, hari nk'aka video kacicikanye muri iyi minsi ishize, avuga nyine ngo abantu ngo barababeshye, ngo sinibuka neza avuga ngo barababeshye, ngo bari gusenga, ngo bakirwa basenga, ngo n'abandi ngo bakabubakana nga ama etage za Kibagabaga, ngo babubakana za Nyarutarama, ngo abandi bajya Dubai bakarangura ibicuruzwa, ngo natwe turi aho turimo dusenga ngo dutokesha, ngo tuvuga ngo abantu bajya Dubai ngo ni abapagani, ngo bambara amakabutura, ngo ibiki n'ibiki, ngo abantu babubakana za Nyarutarama nyine na za Kibagabaga, ibintu nk'ibyo. Naka video kiwe kacicikanye cyane. Akandi kigeze gucicikana nako mu minsi ishize abantu benshi bakanabyibazaho byinshi ndetse n'abantu bagatanga ibitekerezo bitandukanye, ni video nanone yagaragaye ari kuvuga ati njye ndya amaturo, yiyemerera ko arya amaturo, avuga ngo abana biwe biga mu maturo, ngo imipantaro yambaye ngo yayiguze mu maturo, ngo ishati yambaye yayiguze mu maturo, ngo yubaka amazu inzu ye yubatse mu maturo. Avuga nyine ashaka kwerekana ko buri kimwe cyose afite agikura mu maturo nyine abakristo be baba batanze. Avuga ko rwose we arya amaturo kandi ko nta kibazo bimuteye, nyine ubona ko ntacyo bimubwiye kuba abyemera. Kuri ubu ngubu rero akaba ariko nanone nkwibutse ko muribuka nyuma y'urupfu rwa nyakwigendera Pastor Theogene, Imana ikomeze kumuha iruhuko ridashira, nabonye umukobwa witwa sinibuka izina wagiye kuri YouTube channel ya Yongwe n'ubundi akamukoresha ikiganiro. Uwo mukobwa avuga ko ngo Pastor Theogene baba barabyaranye cyangwa se yaba yaramuteye inda, ariko akabigira ibanga rikomeye bakarinda babyara,
umukobwa rero akaba yaraje nyuma kubinyomoza avuga ko byari ibinyoma ndetse ko byari ibintu yongo yari yateguye ndetse akanamwishyura ibihumbi ngira ngo 50 60 sinibuka neza ibyo yavuze ariko ni hagataho akavuga ko yongo nyine ngo yari yamwishyuye kugira ngo aze akore iyo nkuru yo gusebya Pastor Theogene. Mu byukuri rero ni ibintu bitandukanye byagiye bivugwa kuri Yongwe byagiye byanduza izina rye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. None iyongereho n'ibi ngibi byo kuba yafunzwe yatawe muri yombi. Ubwo reka ibindi tubihari n'inzego z'ubutabera zibifitiye ububasha zikora akazi kabyo. Ubwo andi makuru ku ifungwa rya Yongwe araza gusohoka, turakomeza ko yabagezaho 5 kuri 5. Wakoze kudukurikira.